icya mbere mbifurije ko twakiranuka muri byose ku gato no ku kanini tukazabasha kujya mu ijuru. Ntugire umuntu utindaho, ntugatinde ku muntu, utinda ku ijambo ry'Imana, ntugatindane n'abantu, ujye utindana n'Imana cyane, n'utindana n'abantu bazakuvuga mwaganiriye neza, ejo bakuvuga ibyo utavuze, ariko n'utindana n'Imana, Imana izakuvuga neza, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Imwe ndabasohoje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Reka dutangire dusenge, ubundi mbibwire. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Twongeye kugushimira yuko wemeye nyaguhara ku ngoma, tukaba tuje wera wa Isirayeli, ukaba utwemereye kukuvuga mu izina rya Yesu Kristo. Nutugirire neza, uduha imbaraga, uduha ubwenge, uduha umwuka wera, kandi nyaguhara ku ngoma abazakurikira kino kiganiro mwami bazafashirizwe imbere yawe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndagira ngo nshyigikire mu mpano wampaye yo kubwiriza ijambo ryawe. Ndasengera amayerekwa n'amahishurirwa, ubuhanuzi n'ubunondozi, kugira ngo nyaguhara ku ngoma nshyigikire mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Amazina yanjye nitwa Matabaro Damasene, nsengera kuri ADPR Nyarugenge. Ndi umuvugabutumwa bwiza Yesu aduhana umugisha. Ndumva rero tugomba kuganda ijambo ry'Imana, kandi ndizera yuko ijambo ry'Imana riri bubafashe, izina ry'Imana rishimwe. Rero ndagira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Turaza gusoma mu byakozwe n'intumwa, ubundi tuze gusoreza muri Yesaya, ariko reka duhere mu byakozwe n'intumwa ibice 28. Titre y'ijambo iravuga ngo inshira iruma Pahuro ntiyagira icyaba. Tumaze gukira tumenya yuko icyo kirwa cyitwa Merita, bene igihugu batugirira neza cyane, baducanira urumuriro, batwakira twese kuko hari imvura n'imbeho. Ariko Pahuro amaze guteranya umuganda w'inkwi arazicana, inshira iva mu muriro imuma ku kiganza. Bene igihugu babonye icyo gikururuka kirereta ku gikonjo cye, baravugana bati, ni ukuri uyu muntu ni umwicanyi. Murora nubwo yakize mu nyanja, idacurwa kibera ntimukundira kubaho. Murongo wa 5. Ariko akunkumurira icyo gikururuka mu muriro ntiyagira icyaba. Murongo wa 6. Babandi bategereza yuko ari bubyimbe cyangwa ari bupfe akindutse, ariko bamaze umwanya munini babitegereje babona ntacyo abaye, barahindura bati ni Imana. Amen. Yesu abaha umugisha. Rero tugiye kuganira kuri aya magambo, cyane cyane ijambo ry'Imana. Titre niyo yatubwiye ngo inshiruma Pahuro ariko ntiyagira icyaba. Bene data, shuti zanjye, ndagira ngo mbabwire ngo tugiye kuganira ku gikururuka, ku buzima bwawe, ku buzima bwacu. Hari ikiba gikururuka ku buzima bwa igikururuka. Rero tugiye kuvugaho uyu munsi cyangwa akakanya ni nka karande ituruka mu miryango yanyu. Bibiliya yaratubwiye ngo Pahuro ngo ateranije umuganda w'inkwi ngo agiye kuzicana, yatunguwe n'igikururuka kiraza kimuruma ku kiganza. Kimaze kumuruma ku kiganza ngo kijya no ku gikonjo, ngo kirangije kirarereta. Ikirereta ni iki? Ni ikigeragezo gishobora kukwizingiraho kikajya ahantu hose, buri wese akaba yagufataho ijambo, buri wese akaba yagufataho umwanya akakuvuga. Ariko icyo kigeragezo ni ikigeragezo kiba cyaje utakihamagariye. Hese nibuka ijambo ry'Imana riri muri Yohana igice cya mbere nko ku murongo waho wa mbere, ariko reka dusome nko ku wa 9. Niho hari ijambo rivuga ngo bamwe bati niwe, abandi bati siwe, ngo icyakora sa nawe. Ariko ku murongo wa mbere akavuga ngo Yesu akigenda ngo yabonye uwavutse ari impumyi, wabigisha we baramubaza bati mwigisha, ko uyu muntu yavutse ari impumyi ninde wakoze icyaha? Yesu arabasubiza ati uyu muntu nta cyaha yakoze, ngo ahubwo ibyabayeho
byamubayeho kugizira ngo imirimo y'Imana irekanirwe muri we. Nshuti zanjye bene data, hari ikigeragezo gishobora kukugeraho, abantu bakabona yuko ari icyo wihamagariye, abandi bakabona yuko ari icyaha wakoze, cyane cyane iyo ikigeragezo cyakugezeho, inshuti zikuvaho, abagukundaga bakakuvaho, ariko ndagira ngo nkubwire ngo nubwo abantu bakuvaho, Imana ntabwo igikuvaho. Nubwo abantu bagenda kubwo ikigeragezo wagize, nubwo abantu bagenda kubwo intambara wahuye nazo, Imana ntabwo igikuvaho. Twivugire Pawulo, tugarutse kuri Pawulo, Bibiliya tubwiye ngo tumaze gukira tumenye yuko ikigirwa cyitwa Merita, ngo bene igihugu batugira neza batwakira twese, ngo baducanira umuriro kuko hari imvura n'imbeho. Ngo ariko ngo Pawulo ngo amaze guteranya umuganda w'inkunga agiye kuzicana, ngo incira iva mu muriro imuruma ku kiganza. Iyo ncira ntabwo yari yiteze yuko icyo kintu cyamuruma ku kiganza, we cyaramutunguye kimuruma ku kiganza. Mwene data, ikigeragezo urimo cyaragutunguye, si icyo wihamagari. Wagiye kubona ubona urugo rurasenyutse, wagiye kubona ubona urahombye, wagiye kubona ubona mu kazi urirukanwa, wagiye kubona ubona uburwayi bwakugezeho, igikururuka cyakugezeho. Ariko nubwo cyakugezeho, hari Imana igibasha gukuraho igikururuka. Ijambo ry'Imana ryambwiye ngo Pawulo, ngo abantu bamutega ibintu bibiri, baravuga ngo umuntu inciririye, byanze bikunze nuko ahakurikiraho kubyimbirwa. Icya kabiri ngo harahita hakurikiraho gupfa kindutse. Ijambo ry'Imana rigakomeza rikatubwira ngo abantu bamutegerezaho ibyo bintu bibiri yuko bimubaho. Ngo ariko Pawulo akimara kubona yuko igikururuka cyamugezeho, akimara kubona yuko igikururuka cyarenze no gukurwe cyane cyarerese, ngo abantu barangije baravuga ati uko byakagenda kose Pawulo agiye kubyimba, agiye gukinduka. Ikindi nanone baravuga ngo yewe, tugiye kumureba, tugiye kureba urupfu rwiwe. Ijambo ry'Imana rambwira ngo Pawulo arahaguruka, afata cya kindi gikururuka cyari ku buzima bwe, arangije gikunkumurira hehe? Mu muriro. Ngo abantu ngo bamaze umwanya munini bakibitegereje, ngo babona nta kintu abaye, ngo barahindura baravuga ngo amena, ngo ni Imana imugiriye neza. Nshuti zanjye bene data, ibyo uri guhura nabyo ntabwo mbizi, ibyo wahuye nabyo bitandukanye ntabwo mbizi, ariko urasabwa guhagarara mu mbaraga z'amasengesho, urasabwa gukunkumura igikururuka kiri ku buzima bwawe. Ndagira ngo nkubwire ngo ikirereta nikimara kuva ku buzima bwawe, abantu bazahera ko bahindukirira Imana yawe, bavuga ngo tubonye Imana ishoboye byose, bavuga ngo tubonye Imana ikuraho urupfu, bavuga ngo tubonye Imana ikuraho kubyimba kandi byari byaje. Nubwo ufite igikururuka, nubwo ufite ikirereta, nubwo ufite intambara zitandukanye, ariko Imana ikureho icyo gikururuka ku buzima bwawe. Igikururuka nabwiye ngo ni karande. Hari igihe umuntu avuka umuryango akisanga umuryango wiwe ari indaya, akisanga umuryango we ari abantu bakora ubusambanyi, nawe agashiduka yabigiyemo. Mwene data, mushiki wanjye, wowe byabayeho, wanakurikira amateka iwanyu ugasanga koko nyoko wanyu yarabikoraga, nyogosenge yarabikoraga. Umva, uyu munsi ndagira ngo nkubwire ngo urasabwa kuba hafi y'Imana, Imana ikagukuraho imbaraga zigikururuka ku buzima bwawe. Bibiliya yarambwiye ngo tumaze gukira tumenye yuko icyo kirwa cyitwa Merita, ngo bene igihugu babagiriye neza. Umuntu uyu munsi yakuvuga neza, Pawulo bano bantu bari bamwakiriye hamwe na bagenzi biwe, ngo ariko kimara kugira akabazo gatoya, ngo babandi baravuga ngo tugiye kumureba, tugiye kubona Pawulo yabyimbiwe, tugiye kubona Pawulo akindutse. Umva, abagutegereje urupfu ntago bazarubona. Imana ikugirire neza. Abategereje kukenyuka ntabwo uzakenyuka. Naje kuguhanurira mu izina rya Yesu, nubwo igikururuka cyakugezeho, nubwo washidutse wagezeho, ikibazo cyakugezeho, ariko hari Imana yagukuraho igikururuka mu izina rya Yesu. Imana itugirire neza. Bene data, urafite igikururuka. Ese ni icyo urushako? Warashatse biranga, urongi uragerageza biranga, hari Imana ibasha gukuraho imbaraga z'igikururuka. Mwene data, ndagira ngo twongere dusomeje irindi jambo ry'Imana, tuba ari ryo dusorezaho, riri muri Yesaya ibice 54, duhere ku murongo waho wa 13. Hari ijambo rivuga ngo abana bawe bose bazigishwa n'Uwiteka, kandi bazagira amahoro menshi. Uzakomezwa no gukiranuka, agahato kazakuba kure, kuko utazatinya
uzaba kure y'ibiteye ubwoba kuko bitazakwegera. Murongo wa 15 kavuga ngo ahari bazaterana ariko sinjye uzobateranije, izina ry'Imana rishimwe. Uyu mugabo Paulo rero abantu bamuteraniyeho baravuga ngo agiye kubyimba, baravuga ngo agiye gukinduka, ariko nubwo bari bateranye ntibari bateranye ubushake bw'Imana. Imana itugirire neza. Iri jambo ryo yatubwiye ngo abana bayabazigishwa n'Uwiteka. Nagira ngo mpanurire ababyeyi, nagira ngo mpanurire abana. Humura mwene data, wa mubyeyi wowe ufite ikibazo cy'uburyo abana bawe baziga, uri kubona bikomeye, uri kubona abana bagiye gutangira ukabona nta nzira, ariko ijwi ry'Imana rivuganye nanjye ngo nkubwire ngo abana bawe bazigishwa n'Uwiteka. Icya kabiri ngo bazagira amahoro menshi, ngo uzakomezwa no gukiranuka, ngo agahato kazakuba kure, uzaba kuri biteye ubwoba ko bitazakwegera. Haleluya! Ibiteye ubwoba birahari, ibyaguhiga birahari, ariko ntabwo bizakwegera mu izina rya Yesu. Imana ihaye abana bawe ubwenge. Jambo ry'Imana tubwiye ngo lebini distayi, ijambo ry'Imana kubwiye ngo abana bawe bazigishwa n'Uwiteka, ngo kandi bazagira amahoro menshi. Nubwo abarozi bahari, nubwo bashaka kukwica, nubwo bashaka kukurogera abana, ariko bika ijambo rivuga ngo abana banjye bazagira amahoro menshi, izina ry'Imana rishimwe. Ikindi Imana irakubwiye ngo kandi haleluya ngo bazigishwa n'Uwiteka. Imana ihaye abana bawe kwiga, Imana ihaye abana bawe ubwenge, nubwo bikomeye ukabona nta nzira, ariko Imana irazitanze mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana dukomeze ku murongo wa 16 muri Yesaya ibice 54 n'ubundi haravuga ngo dore ninjye urema umucuzi uvugutira umuriro w'amakara agakuramo icyuma akoresha umurimo we, kandi umurimbuzi namuremeye kurimbura, ariko nta ntwaro bacuriye kukurwanya izagira ikigutwara, kandi ururimi rwose ruzaguhagurukira kukuburanya uzarutsinda. Ibyo nibyo murage w'abagaragu b'Uwiteka, kandi uko niko gukiranuka kwabo guturuka hondi Imana ishimwe. Ni ku Uwiteka avuga, mwakira ijambo ry'Imana. Mwene data rero, bene data bakundwa, ndagira ngo mbabwire ngo ijambo ry'Imana tubwiye ngo ngo dore ninjye urema umucuzi uvugutira umuriro w'amakara agakuramo icyuma akoresha umurimo we, ngo umurimbuzi Imana yamuremeye kurimbura, ngo ariko nta ntwaro bacuriye kukurwanya izagira ikigutwara. Nshuti yanjye, intwaro barazicuze ku buzima bwawe, baravuze ngo ntabwo uzashaka. Imana ikugira neza urashaka, baravuga ngo nubwo ashatse ntazabyara. Imana ikugira neza ubyara uwa mbere, ubyara uwa kabiri, ubyara uwa gatatu, Imana iguha urubyaro. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo haleluya, ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo ninjure umucuzi uvugutira umuriro w'amakara agakuramo icyuma akoresha umurimo we, ngo umurimbuzi namuremeye kurimbura, ngo ariko nta ntwaro bacuriye kurwanya izagira ikigutwara, ngo n'ururimi rwose ruzaguhagurukira kukuburanya uzarutsinda. Nshuti yanjye, wowe ufite urubanza, Imana ije kukurwanirira. Humura, Imana ihagaze ku ijambo yavuganye nawe. Ndabizi ko ufite ubuhanuzi buvuga ngo uzatsinda. Imana yongeye gushimangira ikubwira ngo uzatsinda. Ijambo ryo yatubwiye ngo ururimi ruzaguhagurukira kukuburanya uzarutsinda. Ibyo nibyo murage w'abagaragu b'Uwiteka, nguko niko gukiranuka kwabo guturuka h'Imana iri, izina ry'Imana rishimwe. Ijambo ry'Imana kandi ryatubwiye ngo nta ntwaro bacuriye kukurwanya izagira ikigutwara. Intwaro zaracuzwe mwene data, abakurwanya barahari. Intwaro y'amagambo yahaba, abashaka kukugambanira bahari, ariko Imana ivuganye nawe uyu munsi ngo nta ntwaro bacuriye kukurwanya izagira ikigutwara, ngo kandi ururimi rwose rwaguhagurukira kuburanya uzarutsinda. Nguwo niwo murage w'abagaragu b'Uwiteka, uko niko gukiranuka kwabo guturuka h'Imana iri. Imana ije kukurwanirira, Imana ije kuburana urwo rubanza ufite, nubwo bagushoye mu manza kandi kini bakazi gushoramo babizi yuko nyamara ari abanyabinyoma. Imana ihagaze ku kuri kwawe, Imana izakurwanirira, Imana izakurengera. Imana ministayi, Imana izihesha icyubahiro ku buzima bwawe. Imana irambwiye ngo nta ntwaro bacuriye kukurwanya izagira ikigutwara. Ku kazi barakugambaniye, muri karitsiye barakugambanira, abarozi barakugendaho, ndetse urara urwana n'imbaraga z'imyuka mibi, barara bakuniga bashaka kuguheza umwuka. Ujya kumva umwuka uraheze, ujya kumva mu gatuza, ukumva ni nkuru cyo baguteretseho. Humura, barakurwanya ariko Imana ije kukurwanirira, izina ry'Imana rishimwe. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo hari kurakwa ari umuntu ngo ariko mu gitondo umuntu zikavuga. Iri ni ijambo ry'Imana mu kuva rikavuga ngo mu gicuku cyanyu Uwiteka ajye yitamurura. Imana ije kwitamura ku buzima bwawe, Imana ije kwitamura mu rugo rwawe, Imana ije kwitamura ku bana bawe. No, areka nkubwire
Imana yitamuruye mu izina rya Yesu. Urafite imbaraga z'igikururuka, ariko Imana ize kugikunkumuramura mu izina rya Yesu. Wenda kwinginze nubwo abantu bakuvuga, nubwo abantu babonye urugo rwawe rusenyutse bakakwishima hejuru, bakavuga ngo nubundi twarayibonaga, nubundi disi twarabirebaga yuko bitazashoboka. Umva, hari amahirwe Imana yaguha bigakunda mu izina rya Yesu. Umva nkubwire, amagambo y'abantu aje kurangira hakurikije ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu. Imvugo z'abantu zije kurangira hakurikije kuvuga kw'Imana. Reka nkubwire mwene data, nubwo bana bikomeye abantu baravuze ngo iyo ndwara urwaye ntabwo wayikira, Imana yaravuze ngo ijambo ry'Imana ratubwira ngo Imana ishoboye byose. Abaganga bavuga ngo ntibishoboka, abaganga bavuga ngo iyi ndwara ntikira, ariko Imana iravuze ngo nta ndwara idakiza mu izina rya Yesu. Ndashaka gusengera abarwayi, ndashaka gusengera umuntu ufite imbaraga zigikururuka ku buzima bwiwe. Wowe wisanga mu muryango wawe, umuryango wawe wavukiye mu muryango usanga ari abakene, n'ubu wisanze mu bukene, icyo ugerageje gukora cyose kiranga, icyo ugerageje kujya murahomba, umva nkubwire, hari Imana ishoboye byose. Mwabonye ko ndi gusoma ijambo ry'Imana bahawe uhamya gato, mwabonye ko ndi gusoma ijambo ry'Imana ntategwa nta kibazo nta uri kunsomera, ariko ndagira ngo nkubwire ijambo rivuga ngo uyu muvuga, uyu uri kukubwira, uyu uri kukubwiriza ntabwo yigeze yiga, ntabwo gusoma no kwandika nigeze mbyiga, ariko Imana yarabimpaye impizindi ndimi zarizo zose. Ndagira ngo nkubwire ngo hari Imana ikora imirimo n'ibitangaza. Haleluya, natanze ubuhamya, natanze ubumya ubuhamya buvuga ngo indi muvuga ngo mu gicugu cyanyu Imana ijye yitamura. Mwene data, ntabwo nari nzi no kuvuga, navutse ngiye ntazi kuvuga, navutse mvuga ndi dimanga, navutse nyamara kuvuga kwanjye ntabwo najyaga mvuga, niyo mpamvu ntanize, ariko Imana yaranyigishije, Imana impavu kuvuga, Imana igobotora akanwa kanjye, Imana igobotora ururimi rwanjye. Ubu ngubu ndi kuvuga, ndi kuvuga Imana, ndi kubwiriza ijambo ry'Imana, soma ijambo ry'Imana, nta kibazo ntari gutegwa. Reka nkubwire, Imana yampaye kuvuga ntaravugaga, Imana yankuye mu buragi nari ikiragi, Imana yampaye ubuzima. Reka nkubwize ukuri, uyu nguyu uri kureba, uyu nguyu uri kumva, njyewe narwaye bwakingeraho ndatonyagurika. Reka nkubwire, ababyeyi bavuga ngo uyu muntu ntabwo azakira, bageraho baranta barigendera, ariko Imana ibana nanjye, narwaye bwaki ndatonyagurika, abantu bakavuga ngo uyu muntu ntazabaho, ariko nabayeho, Imana imbeshaho. Imana icyo yandindirije rero kwari ukugira ngo nyikorere. Reka mbubwire bene data, ufite ikibazo, wowe ufite ikigeragezo, wowe ufite intambara, uko byakagenda kose uri kubona abana bawe bameze nabi, oya, njyewe nari ndi hanyuma y'ibyo ngibyo, narwaye bwaki ndatonyagurika, amatama aragenda arabyimba, amaguru aragenda arashisha, nyamara isazi ya nankoraho amazi akameneka kubera kurwara bwaki, ariko Imana yangiriye neza, izina ry'Imana rishimwe. Ubwo mama yari amaze kudusiga, amaze kwitaba Imana, yapfuye mfite imyaka 3, aragenda, data ntiyashobora kutwita ashaka undi mugore, ubwo ni ubuhamya burebure tuzongera kubutaka ikindi gihe, ariko ndagira ngo nkubwire ubungubu, ubu ndi umugabo ndakomeye, narimare nkora ubukwe, Imana yangiriye neza, ndagira ngo nkumare impungenge, ndagira ngo nkubwire ngo nubwo ufite uburwayi, nubwo ufite intambara, njyewe nageze ubwo ndatonyagurika ndarwara ndaremba, ariko Imana yangiriye neza, inkura mu buzima bwo gutonyagurika, inkura mu buzima bubi, ari naho muka data yageze aravuga ngo kwiga ntiyakwiga, nta kintu yamara, ntazi kuvuga. Nigeze gutangira umwaka wa mbere ndigangira nko mu wa kabiri, ariko najya njya ku ishuri abantu bakumva uko mvuga, abanyeshuri bakanshungera bakumva ukuntu ndi kuvuga ndi dimanga, igihe kiragera ndavuga ngo ntabwo nzagaruka kwiga, mbihagarikiraho ngaho sinigeze niga, ariko Imana yangiriye neza, ubu ngubu Imana yampaye indimi muvuga, cyaba icyongereza cyaba igifaransa cyaba iki, umva reka nkubwire, Imana yangiriye neza, Imana irabinyigisha. None mwene data, intambara wari ufite, ufite imbaraga z'igikururuka, ufite imbaraga z'ikirereta, ndagira ngo uzabone iyi video, ndagira ngo nkubwire ngo hari Imana ishoboye byose, hari Imana ikura mu buzima mabubi igashyira mu buzima buzima. Nzaguha ubuhamya bw'uburyo nakoze ubukwe mu mujyi wa Kigali, nzaguha ubuhamya bw'uburyo ubu ngubu bimeze, Imana yangiriye neza, Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza. Ndagira ngo nsengere abantu batandukanye, ndagira ngo ngarukiraho ngaho mbasengere, kuko Imana yampaye impano yo gusenga, Imana impa impano yo kwerekwa no guhishurirwa, kandi ntabwo guhanura, umuntu ahanuriraho Imana ibimuhereye. Ndagira ngo mbahanurire mu izina rya Yesu, ndagira ngo nkubwire ibintu Imana yambwiye. Mwene data, hari umuntu umaze igihe urwaye cyane, abaganga barakubwiye ngo iyi ndwara ntikira,
ariko Imana yamishuri irambwira ngo ije kugukiza. Ikindi nanone hari umuntu uri muri Canada umaze igihe nta byangombwa ufite, ariko Imana irambwiye ngo iguhaye ibyangombwa mu izina rya Yesu bwo kuba muri icyo gihugu, bwo kujya kugenda. Imana yavuganye nawe ikubwira ko ikujyanye mu mahanga, inakubwira igihugu ikujyanyemo. No, haleluya, regira nkubwire ngo nibyo utarabona Imana ije kubiguha. Ikindi nanone ndagira ngo nsengere umubyeyi ufite umwana, umwana we arararira ubundi agashikagurika mu buriri. Ikindi nanone ujya kubona ukabona wo muryamishije neza, ukabona yitambitse cyangwa yacuramye. Imana irambwiye ngo izo mbaraga z'igikururuka Imana izikuye ku buzima bw'umwana wawe mu izina rya Yesu. Imana yambuye shitani ububasha yari afite ku mwana wawe. Ikindi nanone ndagira ngo mvugane n'umubyeyi warasamye inda ya mbere ivamo, usamye ya kabiri ivamo, usamye ya gatatu ivamo, ufite imbaraga zituma inda zawe zivamo, ariko hari Imana ije kuguha urubyaro mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo ituma batwite n'igu ituma babyara. Imana ije kuguha gutwita kandi izaguha kubyara mu izina rya Yesu. Ndagira ngo mvugane n'undi muntu Imana yamishuri, mwene data uko byakagenda kose ndagusengera mu izina rya Yesu. Imana yambwiye ngo uwo mutwe urwaye igihe kinini, ujya kumva umutwe urakuriye, ujya kumva umutwe uribaruye. Reka nkubwire, Imana ishe kugukiza uwo mutwe mu izina rya Yesu. Abazareba iyi video, abazadukurikira, nagira ngo mbabwire ngo Imana ishe kubakiza mu izina rya Yesu. Hari undi ufite ikibazo cyo kuribwa mu nda, ukumva mu kiziba cy'inda harakujya, Imana yagukiza mu izina rya Yesu. Mwene data, uraribwa mu kiziba cy'inda, ese wumva muri wowe munda hakukujya cyane harakubaga, umva nkubwire Imana iragutabaye, Imana iragukijije, Imana iguhaye ubuzima, Imana iguhaye amaho. Haleluya. Ikindi nanone wowe wari ufite abantu bo kujya kubagwa, umva nkubwire, reka nkubwize ukuri, Imana ikuyeho icyuma ku buzima bwawe, kuko amara yawe bari the minister wari ugiye kubagwa, ariko Imana ikugiriye neza. Imana amara yawe yari yavuye mu mwanya nyawo, ariko Imana yashyize mu mwanya wayo mu izina rya Yesu. Mwene data rero, hari Imana imishuriye warwaye impyiko, Imana iragukijije. Kindi nanone ndasengera umumama uribwa umugongo urakujya cyane, Imana yambwiye ngo ukije abantu barwaye umugongo, Imana yambwiye ngo ukije abantu barwaye umugongo, uwo mugongo wo urakujya n'ibitugu bikakujya, mbese baguteje ikintu cyo kurwara umugongo. Ikindi mu rubavu rwawe ujya kumva ikintu kigukubise mu rubavu, iryo hembe Imana irambwiye ngo ikurinze kwicwa n'ihembe mu izina rya Yesu. Ndagira ngo mbasengere rero, Imana ibagirire neza. Wowe ufite ikibazo cyo kuribwa mu nda, wowe ufite ikibazo cy'umugongo, wowe ufite ikibazo cy'amara, wowe ufite ikibazo cy'umutwe udakira, wowe ufite umurwayi mu bitaro amaze imyaka ibiri, amaze imyaka itatu, Imana ikugirire neza. Imana ya uwo murwayi wawe yamukura mu bitaro mu izina rya Yesu, Imana yamukiza. Ikindi nanone ufite umuntu wawe ari muri koma, umuntu wawe ari muri koma, Imana wizeye ko yamukangura, Imana wizeye yuko yamugirira neza. Nasomye ijambo ry'Imana irambwira ngo kwizera ni ukumenya rwose ibyiringiro udashidikanya. Reka nkubwire, iringira Imana, wizere ijambo ry'Imana, Imana ije kugukiriza umurwayi mu izina rya Yesu. Mwene data rero, ikindi wowe ufite icyifuzo cyo kwiga, Imana iguhaye kwiga mu izina rya Yesu. Dominisitayi. Ikindi nanone ndasengera Abanyarwanda, ndasengera Abanyarwandakazi, ndasengera Afurika, ndasengera Uburayi, ndasengera ahantu hose, Imana ibaha amahoro, Imana ibagirira neza, Imana ibarinde umubi, Imana ibarinde shitani wabariganya gusenga mu izina rya Yesu. Imana ibagirire neza rero, mwebwe munkurikiye, mwebwe shuti bene data, ndagira ngo mbabwire ngo hari Imana ikura mu rupfu igashyira mu buzima. Ndagira ngo nkubwire ngo hari Imana ikuraho uburwayi bukomeye. Nabahaye ubuhamya uburyo narwaye bwake nkatonyagurika, nabahaye ubuhamya uburyo Imana yangiriye neza ikankura ahantu habi. Ubu ngubu aho ngeze ndahashimira Imana, kandi nizeye yuko naho ntaragera nzahagera. Ndagira ngo rero mbasengere mu izina rya Yesu, kandi Imana ibagirire neza. Ndagira ngo nsohereze mu ijambo ry'Imana. Hari ijambo ry'Imana riri muri Yesaya
Yesaya ibice 10. Sengere dusengere mu ijambo ry'Imana iri mu bice 10 ku murongo waho wa 27. Hari ijambo rivuga ngo uwo munsi umutwaro baguhekeshaga uzakuva ku bitugu kandi uzakurwa no kuburetwa bagushyizeho, uburetwa buzamarwa no gusigwa. Mwene data rero, wowe nimba ufite amavuta hafi yawe, ijambo ry'Imana yatubwiye ukore uzakoresha ayubonye, yaba gikotori wayakoresha, nibyo Imana impishuriye, na amavuta ariyo yose. Ijambo ry'Imana yatubwiye ngo uwo munsi umutwaro baguhekeshaga uzakuva ku bitugu, ngo kandi uzakurwa no kuburetwa bagushyizeho, uburetwa buzamarwa no gusigwa. Ngiye kugusengera, wisiga aya mavuta, wisiga ayo mavuta ari iruhande rwawe, cyangwa se uyashake uyisige. Nk'uko ijambo ry'Imana yatubwiye ngo uwo munsi umutwaro baguhekeshaga uzakuva ku bitugu kandi uzakurwa no kuburetwa bagushyizeho. Hari uburetwa bagushyizeho rero ariho twahangirije, twatangire bavuga ngo igikururuka. Imana igukuye ku buretwa bwo kuba mu buzima utabushaka. Abisirayeli babaye mu buretwa imyaka 400, na Imana igukuye mu kigeragezo wari urimo igihe kirekire. Hari uburetwa urakora ntabwo byemera, wubaka urugo rugasenyuka. Ikindi nanone ukora imirimo ariko bikanga. Ndagira ngo usengere izina ry'Imana rishimwe. Data twese uri mu ijuru, sengeye umwene data mushiki wacu mu izina rya Yesu bamushyizeho uburetwa bwo kudashaka. Amaze imyaka 35 yabuze urugo. Mana ndasengera uyu mwene data niwe wubatse inzu ariko ikaba yaranze kuzura. Ndamusengeye mukuye mu buretwa bw'ubukode mu izina rya Yesu. Mwami Mana sengeye bano bene data bose bafite ibyifuzo bitandukanye, iyi mitwaro babahekesheje, iyi mitwaro abarozi babashyizeho, iyi mitwaro shitani yabashyizeho, ndayikuzaho gusenga mu izina rya Yesu. Ijambo ryatubwiye ngo uwo munsi umutwaro uzakurwaho no gusigwa, kandi nta kundi gusigwa kundi usibye gusigwa n'iri jambo ry'Imana. Mana ndabasengeye, reka basigwe n'ijambo ryawe, reka ubagirire neza, ubambike imbaraga. Ndabasengeye mu izina rya Yesu. Wari ufite ikibazo cy'uburwayi umukize, wari ufite ikibazo cy'uko mugenzi we yararwaye umurwayi wari mu bitaro umukize, wari ufite ikibazo cy'uko Mana yabuze akazi umukize, iyi diplome ndayisengeye imaze imyaka 5-6 nta kazi. Mana mu izina rya Yesu, Mana ijambo ryawe ryarambwiye ngo Mana ni wowe watangiye umurimo uzana usohoza, ni wowe wamuhaye diplome wanamuha akazi mu izina rya Yesu. Ndagushimiye ko bagiriye neza, ndagushimiye ko yesheye icyubahiro. Imbaraga z'igikuru kuzikure ku buzima bwa bene data, ikirere tugikure ku buzima bwa bene data. Uyu mutwaro bari barabahekesheje ngo ntibazashake ntibazabyare, uyu mutwaro bari barabashyizeho ngo ntibazagire icyo bimarira, mu izina rya Yesu ubakureho. Tubisende twizeye izina rya Yesu, amen. Nk'uko nababwiye rero, nitwa Matabaro Damascene, sengera Inyarugenge kuri ADPR. Ndagira ngo mbahe nimero zanjye, abakwifuza kuvugana nanjye cyangwa se gusengana nanjye nta kibazo, ndabasengera. Nimero yanjye ni 07 786 635 046 nongera nzisubiremo 07 786 635 046 046. Ukeneye ko nagusengera, wampamagara kuri telefone nkagusengera, nkakwingingira Imana. Kandi wumvise mu byo navuze, ari wowe navugaga, ari w'Imana yahishuraga, ufite uburwayi cyangwa ufite umurwayi cyangwa se ufite ikigeragezo runaka, wampamagara nkagusengera. Nta kiguzi, nta mafaranga nkwaka, Imana yampaye impano ku buntu, nanjye ndayitanga mu izina rya Yesu, kandi nkorera Imana uko yampamagaye. Ndi umuhanuzi, nderekwa, ngahishurirwa, kandi ikindi mpora mu masengesho. Ushaka ko tunasenga, ufite nk'amasengesho y'iminsi 2 cyangwa 3, aho waba uri hose, waba uri mu Rwanda, waba uri hanze yarwo, twasenga tugafata amasengesho tugasengana. Izina ry'Imana rishimwe. Yesu abaha umugisha. Kandi nanone icyambere mbifurije ko twakiranuka muri byose, ku gato no ku kanini, tukazabasha kujya mu ijuru. Ntugire umuntu utindaho, ntugatinde ku muntu, jya utinda ku ijambo ry'Imana. Ntugatindane n'abantu, ujye utindana n'Imana cyane. Nutindana n'abantu bazakuvuga, mwaganiriye neza, ejo bakuvuga ibyo utavuze, ariko nutindana n'Imana, Imana izakuvuga neza. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Nkwifurije gutindana n'Imana
kurusha uko watindana n'abantu. Ciao ciao.